tubaye ikaze. Mu kiganiro cyacu gishize twarebeye hamwe indyo yuzuye umudamu twita agomba kurya kugira ngo ubuzima bwe burusheho kumera neza ndetse n'ubw'umwana atwite. Muri ibyo byo kurya twabonye ko ifunguro ryuzuye rigizwe n'ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri ndetse n'ibirinda indwara. Muri ibyo birinda indwara rero twarebeye hamwe ko harimo imboga n'imbuto. Uyu munsi tugiye kuvuga ku rubuto rwa watermelon. Watermelon ni urubuto rukomoka mu muryango wa Citrus lanatus, akaba ari urubuto rufite inkomoko muri Afurika y'Epfo. Urwo rubuto rukaba rukungahaye kuri potassium, magnesium, vitamine A, fibre ndetse na vitamine C n'izindi ntungamubiri zigiye zitandukanye. Muri rusange watermelon ifitiye akamaro umubiri wacu ku buryo butangaje, kubera ko watermelon ifasha umubiri wacu mu kuringaniza ubushyuhe. Ikindi kandi watermelon idufasha kwirinda indwara z'umutima. Watermelon kandi idufasha ku ruhu kugira ngo uruhu rwacu rurusheho kumera neza. Ikindi kandi watermelon ishobora kudufasha ni ukuba yaturinda kanseri. Uyu munsi tugiye kwita cyane ku makamaro watermelon ifitiye umugore utwite, haba kuri we ndetse no ku mwana atwite. Ni mukanya. Nkuko twari tubivuze haruguru, tugiye kugaruka ku kamaro watermelon ifitiye umudamu utwite. Icya mbere, watermelon ifasha umudamu utwite mu gufasha umubiri we kugira ngo umuvuduko w'amaraso ugabanuke. Ku badamu batwite, kubera imbaraga nke no kuba atabasha kuba yakora muvoma nyinshi, ashobora guhura n'ikibazo cyo kugira umuvuduko ukabije w'amaraso. Ariko iyo yitaye cyane mu gufata watermelon, icyo kibazo kiragabanuka. Ikindi watermelon ibasha kuba yafasha umubyeyi utwite. Ababyeyi batwite akenshi bakunda kugira ikibazo cyo kubira ibyuya, haba mu ntoki ndetse no mu birenge. Ku mubyeyi utwite rero, iyo yita gufata watermelon cyane, icyo kibazo kibasha gushira. Ababyeyi batwite, cyane cyane ababyeyi bari mu gihembwe cyabo cya mbere cyo gutwita, bahura n'ikibazo cya morning sickness cyangwa se kubyuka wumva urwaye. Muri abo babyeyi rero bafite icyo kibazo, umuti nta wundi ni uko wafata watermelon ya buri munsi, icyo kibazo kizagabanuka. Watermelon kandi bushakashatsi bwavuze ko ifasha umubiri w'umubyeyi utwite kugabanya ikibazo cy'imitsi. Ni kenshi cyane ababyeyi batwite bakunda gutaka imitsi, haba ku maguru ndetse n'ahandi. Niba rero uri umubyeyi utwite, gufata watermelon bizagabanya icyo kibazo cyo kuba warwara imitsi. Ikindi kandi ababyeyi batwite bakunda guhura n'ikibazo cy'umwuma. Gufata watermelon ni kimwe mu byabigabanya. Nkuko twabivuze haruguru, muri rusange watermelon ifasha uruhu rwacu kumera neza. Ku babyeyi rero nabwo watermelon yagufasha kuruhu rwawe rwarushaho kumera neza, ndetse n'umwana utwite akazavuka afite uruhu rusa neza. Niba uri umudamu utwite rero, ikindi watermelon yakumarira ni ukukongerera ubudahangarwa ndetse no ku mwana utwite. Ikindi kandi ubushakashatsi bwagaragaje ko watermelon ifasha abadamu batwite mu kugabanya ikibazo cya constipation. Ikibazo cya constipation ni ikibazo kibaho kenshi ku badamu. Akenshi abantu babifata nk'ibisanzwe.
ariko niba ufite icyo kibazo ukaburi umudamu twite ihatire kurya watermelon icyo kibazo kizashira. Abadamu batandukanye cyane cyane abatwite bakunda guhura n'ikibazo cy'ama infection yo mu nkari. Niba rero ufite iki kibazo warya watermelon icyo kirakemuka. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko kurya watermelon ku mudamu utwite bimufasha kureba neza haba kuri we ndetse no ku mwana azabyara. Reka tugaruke mu kanya tubabwira uburyo ushobora gukoresha kugira ngo utunganyemo watermelon yawe ubashe kuyirya wishimye. Ni mu kanya. Uburyo bwa mbere ushobora gukoresha kugira ngo ubashe kurya watermelon ushobora kuyikora mu mutobe. Ushobora kuyifata ukayisya hanyuma ukayinywa. Ari byo abenshi bita smoothie. Uburyo bwa kabiri ushobora gukoresha kugira ngo ubashe kurya watermelon yawe ni ukuyikatamo uduce hanyuma ukayirya nk'urya imbuto zindi zisanzwe. Uburyo bwa gatatu ni uburyo ushobora gukora umutobe witwa watermelon lemonade. Uwo mutobe ukaba ugizwe na watermelon, amazi y'indimu, isukari, amazi ndetse na ice. Wabasha kuyibona. Biroroshye. Ni ugufata ibikombe bibiri bya watermelon ugashyiramo indimenye, amazi y'indimenye, wakase neza ukayungurura amazi yazo, hanyuma ugashyiramo ikiyiko kimwe cy'isukari, ugashyiramo amazi ku rugero wumva ushaka, ndetse waba ufite ice ukayishyiramo. Ubundi ukabisya, ukanywa, ubuzima bwawe bugahinduka. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko ari byiza gufata watermelon ku mudamu utwite, ariko cyane cyane ukirinda gufata watermelon ku rugero ruri hejuru. Kubera ko iyo ufashe watermelon ku rugero ruri hejuru ushobora guhura n'ikibazo cyo kwiyongera kwa glucose mu maraso, ibyo bikaba byagutera diabete. Niba uri umudamu utwite kandi irinde kurya watermelon ku kigero kiri hejuru, kubera ko bishobora kugutera amazi kukaba menshi mu mubiri wawe, hanyuma bigatuma impyiko zawe zigira intege nkeya. Ikindi kibazo cyo kurya watermelon nyinshi ni uko bishobora kuba byagabanya sodium mu mubiri wawe, ukabasha kuba wagira ikibazo. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko kurya watermelon nyinshi ku mudamu utwite bishobora kumutera ikibazo cya diarrhea. Nk'uko ubushakashatsi bubivuga, ni byiza ko umudamu utwite atagomba kurenza nibura ibikombe 8 bya watermelon ikase neza mu duce. Niba uri umudamu utwite rero wiyumviye ko kurya watermelon ari byiza kuri wowe ndetse no ku mwana utwite, uru rubuto warushaka ukarurya, ubuzima bwawe n'ubw'umwana bugahinduka. Turabashimiye kuba mwakurikiye iki kiganiro, tubibutsa gukora subscribe ndetse no kumanuka hasi muri comment mukatubwira niba hari icyo mubona twahindura, cyangwa niba hari ikindi kiganiro mwumva twabategurira. Uko duhari ku bwanyu. Turabakunda, mugire ibihe byiza.